Iyo umuntu akiri muto, ibyifuzo bafite umurengera, inzozi zihora zisukiranya mu bwonko, isura y'ejo hazaza ibitaraboneka, ubushake buba ari bwinshi, ndetse n'imbaraga birumvikana ko ziba ari bwo ziri kwirema. Papa yaravuze ati, nimba ari yo mpano yawe ikomeze kandi izaguteza imbere, nabonye ifite byinshi ishobora gukiza, ndetse papa arabyishimira cyane aramfasha. Nagombye mbikurikirana cyane kubera twebwe kuri ekara yacu banyuza kuri kesi tu, kandi twebwe nayo tugira, rero ntabwo napfa kubikurikirana cyane. Kubera iki utekereza kuzakina kuri uru rwa tubyabdu? Kubera mba mbona ari myugariro mwiza, atabara ikipe akinira n'ikipe y'Amavubi, urareba nk'uko byatugendekeye ejo bundi, ariko ntabwo nabyishimiye nanjye mu mutima, ariko nyine ndabona afite kariya nziza yo gukina umupira. Nkurikije uko nyina nk'uko nshaka gukurikiza umuntu nanjye nzigiraho, mbona nageraho sugira yageze. Uko imyaka igenda ijya mbere, ni ko amahitamo y'ubuzima agenda atwerekeza mu bice bitandukanye, ibice bitwereka icyo tuzaba cyo mu minsi iri imbere. Guhitamo ariko ntabwo biba bihagije, cyane ko byinshi biba binasaba ubunararibonye ngo bigerweho, bisaba gushyira mu ngiro ibyo twasomye cyangwa twaciyemo. Aha ntabwo ari benshi bagira amahirwe yo kubona icyo bisaba ngo umuntu agere ku gasongero agifite imyaka mike. Benshi bisaba ko babanza gukura bihagije ngo bagire ubumenyi bufatika ku kintu runaka. Wisi bisanzemo niko ibibategeka. Iyi myumvire ariko itandukanye n'ishuri rya ruhago rya Jimmy Mulisa, aho ngo impano bayibona hakiri kare, cyane ko burya ngo ugite uzacana uri umusaza, ugitera ukiri umusore. Ni gahunda nari mfite kuva na kera, sinakera gutangiza akademi, areba ukuntu mfasha abana nyine, ni nk'ukuntu ibyo nanyuzemo experience yanjye, areba ukuntu nafasha abana nabo ukuntu babona umupira nk'akazi, nk'indi option ishobora kubafasha mu buzima bwabo. Muri rwego mba ndanga nimo gufasha, natangije akademi yanjye, tumaze amezi ageze kuri atatu turimo turakora. Ubu tumaze iminsi dufite camp y'ibyumweru bibiri, ejo tuzasoza, ariko izindi gahunda za akademi zizakomeza. Ni ishuri ry'abato riherereye ku Gishushu ryakira abana mu byiciro bitatu, harimo abatarengeje imyaka 11, hakabamo abatarengeje imyaka 13 n'abatarengeje imyaka 15. Bamwe twaganiye barimo umuhungu wa Kagere Medi witwa Nasiri Kagere, hakabamo umuhungu wa Jimmy Mulisa witwa Mulisa na Alan, bavuga ko bifuza kugera ku rwego rwa Lionel Messi, kapiteni wa FC Barcelona, hamwe n'ikipe y'igihugu ya Argentina. Abandi ngo bifuza kuzagera ku rwego rwa rutezamu wa PFC Sugira Ernest, inzozi zaba abana kandi zirimo no kuzagera ku rwego rwa Rwatubyaye Abdul ukina muri Major League Soccer muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo bitewe n'uburyo abo bose bakinana icyizere. Mbona ngera kuko Sugira Ernest akina n'amwigana pe. Uri rutezamu? Yego, imyaka 7. Ukina 7. Umaze igihe kingana gute ukina umupira w'amaguru? Imyaka 2. Ni iki cyatumye utekereza iyi centre ya Jimmy Mulisa? Naraje nje gukora motize gusaba muri Jimmy Mulisa, arambwira ati ashaka gushinga ikipe yacu, numva nanjye ndabikunze, wambonye mu ma support nkakina football nkagiye ku rwego nifuza. Nabonaga umupira w'amaguru ahantu uzangiza, nareba n'abandi bakinnyi batangiye bakiri batoya bazamuka umupira ubafasha, nanjye nkumva ngeze presha yo kujya mu mupira nkabona uzamfasha. Wumva uzakina nka papa? Yego. Aho papa yagejeje nawe niho uzageza? Yego. Papa mujya muganira akakubwira amateka ye, akakubwira uburyo yari akazi yatsindaga ibitego? Yego. Wowe iyo uri gukina ni iki kigushimisha? Ni iki kigushimisha uri gukina? Umuntu uko akuna yataka no kupasanya no gutsinda. Ubuse uzajya mu Mavubi ryari? Nimenya gukina neza. Nimenya gukina neza. Nasri. Amazina yose Masina yose. Nasri Kagere. Ufite imyaka ingahe? 9.
afite imyaka 9. Nasi wowe ukina kangahe? Ataki. Ataki. Umunsi watsinze ibitego bingahe? Kimwe. Kimwe. Kubera iki wahisemo gukina umupira w'amaguru nuko papa ari wakina? Yego. Niwe wabisabye papa se ko kuzana umupira w'amaguru? Eh. Niwe wabimusabye. Sinashobora kubivuga kubera natangiye nyine ngenda nkura ariko nazi nyine imyaka natangiriyeho ariko ngenda ndimo duva naratangiye mfite nk'imyaka nk'itanu. Imyaka nk'itanu? Nibwo watangiye gukina? Aran, imikino ni myinshi. Basketball ukurikije nataye ufite washoboraga gukina basket, washoboraga gukina volley, n'indi mikino itandukanye irahari za tennis zirahari. Kuki wahisemo umupira w'amaguru? Umupira w'amaguru n'avu naho hisamo nuko iyo urimo urakina umupira w'amaguru wumva muri sosiyete y'abantu benshi wumva wakinana nabo ukumva urishimye. Kandi ikindi cya kabiri, iyo ugufasha muri fitness y'umubiri wawe. Kandi iyo mbonye abakinnyi bandi bo hanze baba barimo barakina, mba mbona nanjye nagera kuri urwo rwego nkazafasha umuryango wanjye nk'ibyo barimo baramfasha ubu ngubu. Ubonye umuntu wese wifuza kuzana umwana we, wifuza kumuzana, hari abafite za tara, hari na ba bandi umuntu agomba gupushinga. Akenshi ubona ko biravanze. Hari umubyeyi uza akaguhamagara abwira ko umwana we azi umupira, mufashe, ariko sinjye asubiza umwana inyuma. Bose baraza, mfite staff bahagije, nabo hari ukuntu ugomba kubafasha muri transport. Ntabwo tujya dusubiza inyuma umwana, wese ushaka kuza mu bushobozi bwe turakorana tukamufasha. Wenda ugiye kureba nta mwana tubuza kuza, wese wifuza kuzana umwana we kugira ngo tumufashe turabafasha. N'ikindi umuntu nkunda ni ukubwira ababyeyi, mbabwira yuko akenshi bazi ko umupira ari umupira w'ibirara nyine, na ako ujya gusanga uwo mupira urimo utunze abantu benshi, nkabereka yuko iyi ni opisiyo ya kabiri, urimo gufasirita umwana wawe yitwaye neza ku ishuri, akitwaye neza no mu mupira, uba wamufashije. Mu mupira w'amaguru kuri ubu usanga benshi batarumva neza inyungu iri mu guhera hasi mu bakiri bato bategurwa kugeza ubwo bageze ku rwego bashobora kuba baha umusanzu igihugu cyabo. Jimmy Mulisa wabitewe n'urukundo agifitiye umupira w'amaguru yahisemo gushinga ishuri riwigisha, aryita Urumuri Soccer Academy, agamije gufasha abana b'abanyarwanda kuzamura impano zabo ndetse agamije kwerekana no kwibutsa abanyarwanda ko mu Rwanda hari impano y'umupira w'amaguru, ariko abazifite baba bakwiye gukurikiranwa bakiri mu byiciro byo hasi kugira ngo zizabyare umusaruro. Uyu mutoza kandi wahitamo gushingira ishuri rifasha benshi, yari agamije gusangiza izi ngimbi ndetse n'abangavu ku bumenyi yakuye muri ruhago, cyane ko yazengurutse amahanga akiri umupira w'amaguru nk'abigize umwuga mbere y'uko agaruka mu gihugu cye cy'amavuko cy'u Rwanda. Akademi imaze amezi atatu ihuriza hamwe abana barenga ijana bagabanyije mu byiciro bitatu bigenda bikora mu bihe bitandukanye. Intego ni ugutuma u Rwanda rudakomeza gutera inzira agahinda ruherekeza abandi mu marushanwa atandukanye. Aha ni no kongera umubare w'abakinnyi bazafasha Amavubi mu myaka iza. Burya ngo gushaka ni ugushobora, niba Rwabugiri yaragabye igitero ku myaka 18, kuki muri ruhago bitagenda gutyo mu kwivuna amahanga?